Buyurun aşağı, buyurun. Biz nereye gittik lan Musa? Kıvan oğlum. İndi uçtun ne radyo? Ne yapın o kuruyor hanım? Şimdi var herkese bir hariye. Bu kaç tane var Musa? Ne koyu gözü bana ha? Rebe! Rebeka! Ba mu kanu da busa. Di tutu kan ti radio di. Si. Inda ri gige bi hara monzo. Ubusa si ki cyana kiriwa. Ni nunye na yimbwa. Cyangwa ni tukwereka ibintu tugikore. Uradusobanu hano ibyo byacu babiri. Nyo kugibona haha wo. Reka nkore ku kuntu tugiye kujyana tukacyemeza. Niki na amasuri yakuza nyera gusubiza yo yatugifite gwarusuke ngo nkore ko wa musenze. Kanze mwe. Get the cookie, but I didn't get the cookie. Put a kind of work in your name. Oh, yeah. Could you want to have a hope? No, couple of years to come on you. Grass of our new crops and you handle with grass and go to leave your command. No, couple of years to come on you. Oh, yeah. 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 Oh, Wasa! Mbawa ntiji, fikiti kwa gira chawa. Uzukona abu kumita njiri ya radyo. Oya ndi tijie kubwa. Nema kumia njiri ya radyo wa mfemzi. Kaviri wa mkwe hayo mabwe, mkure hayo mabwe. Waya kutuwe na gwaru nawe. Wantiji, nema kumia njiri ya radyo. Mdakuza! Radyo ya unoyu mwane chiba, wajile. Ala jetu ritani. Oya wantiji, nema kumia njiri ya radyo. Reba radyo, njikote ima kusamira. Get to leave it just once. Is it a good thing? But you're a good thing. But you're a good thing. But you're a good thing. But you're a good cyane sinzi imana ibitumye ngo ngere muri iyi karitsiye ubundi nari mfite icyaha ariko imana irakoze itumye nzana muri aka kabari kitwa amahumbezi pe hano nge impamvu nakuzanye mwaka kabari amahumbezi nuko nge nasanze abatanga serivisi neza ubwo ntibagushyira hano n'utwo tuburushete tuturye tukiri ku isi nge nakubwiza ukuri buriya nta handi nta kandi kabari nanyweramo nanywereye mu mahumbezi bare hano kuri basi Humva baririmba nyirabasare wo kuri base amahumbezi noneho byo muri karitsiye ya base amahumbezi bare naha ngaba barizo inkoko kugihe brushete ibitoki ibirayi bitetse neza ahubwo nibashiraho na brushete uze tubirye tukiri ku isi faraho mugabo ni nkawe hako se Matia none se ko mbona ufite amafaranga akujojo baho ngo wagira ngo haraho yavoma Nanjye wandangira nkareba ukuntu ntayabona bwa bucuruzi bwanjye bukavuka nkareba ukuntu namera neza. Umva Farao. Va ku giti. Reka gukinisha iturufu mu cyomu byondi mujyane bukuru. Baguhundagaza ifaranga maze ifaranga rime n'abandi bakiriya bisuke uyobe guha amafaranga ariko. Nati, kubita impfubyi wiyibwiriza kuri. Mu gitondo kare kare. Ndazinduka kurenza umwaka tuhite tujyayo njye kureba ko nanjye nabaho neza tu ariko rero Farao
uzamenye ko bazagusaba igitambo nyine urabizi na ntaciye ucyubuza umva we humura reka nkubwire niyo bansaba umuryango wanjye nzawubaha ariko mbona ubutunzi ariko farao uwapanga umugambi yawupanga nawe mugabo ni wawe kabisa ntashe ko mbona izo burushete zitazana mu rugo tuzishyire ku murongo nizere oya humura hano ndabizi wabibura mucoma na kumanda igeze hehe kutabangutse izo burushete ngo tuzihe amaboko tukiri ku isi mungane wabizi iri hafi gutungana ndaje patro ariko izo nzozi ntizi gutera ubwoba kamarade mwana wanjye ahubwo jya gushaka udukwi duteke gurebe tuna ko cyakene kigiye gukura Tuli ugiye kuba gwakuze ruziru dutere ku masambo yacu. Kugwisha kuri ngi inama nakugira. Nuko umuraga tukamukura akagenda gose. Kuko nubundi agiye gukura amasambo yacu yatwari tuzayagabana ibyarege byose. Tugiye gukura hano. Shauri umuntu w'umugabo pe. Sinarinzi ko ufite ibitekerezo byiza nk'ibyo. Ahubwo reka ndebe ukuntu nguza akaguru ijana. Tugura ikinini kimbe batwikize umushenge. Yagira vuba gose. Na mama yarapfuye hantwiriyangegera. Ahubwo tugire ku rwamani tubikore gucyo tubyike ati tutera ku masambu yacu rwose muraho neza none se ko nabamenye muri bande nitwanyira neza muragenzwa n'iki ubundi gushakisha umwana witwa kamarade nabuze umwana witwa kamarade kugira ngo mumuhabaze niba muri yewe iryo zina ni n'ubwa mbere naryumva kamarade yewe iryo zina ni n'ubwa mbere naryumva cyakoze komeza ushakishe wenda uzamubona mese ko ntawe mfiteho kuba mwancumbikiye wenda ijoro rimwe sinacumbikira umuntu ntazi ntabwo ndi umujura nshobora kugucumbikira kandi uri umutekamutwe ukaza kuza kunyiba ariko sengeye ntabwo ndi muhuye abateka mutwe babaye umwana wanjye nkaba navuye inyuma y'imisozi njye kumushakisha na wambabariye kuko ukancumbikira ko ntari umujura oya abateka mutwe babaye benshi ahubwo ndavuze ngo mbwira hano reka n'ibyangombwa byanjye mbwira hano ugende ndavuze ngo mbwira hano ugende gira vuba kwisi ntabwo ndi umujura pe reba nitangazo nari nazanye nereka abantu bose ngo bande bandebe ko baba baragize baramubonye ibi ngibi usaje bivuze ndavuze ngo mbira hano gira vuba gira vuba genda genda mbira hano ndareka kikire na gatangazo kanjye genda ariko mana yanjye aho gutesha umutwe nibabura bura ntagazi kabateka mutwe babaye benshi ntabwo ni kisa katari umuteka mutwe Ubuse naza kumucumbikira akaza kunyiba ubwo nazasobanura ngo iki ntazabura umugabo nyungu iki nagende
You have to get a name in her. What do you want? Ah, so because I was a younger chamber. I don't know what you want. Ah, I'm a trumpet. Thank you.
kumwisha bizamugaruka. Mama, mama, wipa, mama.